Tekereza umujyi ufite amateka y'imyaka ibihumbi, umujyi aho abantu amamiliyari bahurira bagasenga buri munsi, ariko kandi ni umujyi uherereye mu gihugu nonaha kidafite umutekano muri Israel. Uyu mujyi nta wundi bawita Jerusalem cyangwa se Yeruzalemu, aho Yesu yabambiwe akanahazukira. Mu ijoro amatara yawo arabengerana, ku manywa abantu ibihumbi n'ibihumbagiza barawusura, abandi bakaza kuhasengera. Ariko nyuma y'ayo mashusho meza, muri aka kanya mu gihe cy'intambara Iran irimo na Israel ndetse na USA, Iran ishobora kuwukoresha nk'imbarutso yo guhangayikisha Israel. Ni nayo mpamvu no mujyi ufite abawurinda bahambaye bataryama amasaha 24 ku yandi kugira ngo birinde icyawutera icyo ari cyo cyose, dore ko hahurira imbaga nyamwinshi y'abantu, abanya-Israel ndetse n'abanyamahanga. Nyuma y'ayo mashusho meza hari umutwe munini w'umutekano uhora uri maso, buri rembo, buri muhanda ndetse na buri hatagatifu hose, dore ko Jerusalem ari ubutaka bwera, hari abarinda aho hose. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bwimbitse ingabo n'imitwe y'umutekano irinda ubutaka bwera bwa Jerusalem, n'impamvu uyu mujyi urindwa nk'aho ari umutima w'isi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bwimbitse ingabo n'imitwe y'umutekano muri Israel irinda ubutaka bwera bwa Jerusalem, n'impamvu uyu mujyi uri kurindwa nk'aho ari umutima w'isi. Nkubwira ngo nimba uri mushya hano ntugende udakanze subscribe, kandi ndagushimiye ko wahisemo kubana natwe, uhawe ikaze. Mbere yo gusobanura abayirinda, reka tubanze dusobanukirwe impamvu Jerusalem ifite akamaro gakomeye. Uyu mujyi ni umwe mu mijyi ifite amateka akomeye kurusha indi yose ku isi. Aha ni ahantu hera amadini atatu ahurira akomeye. Hari idini rya mbere ry'Abayahudi, hari Western Wall, urukuta rwera cyane. Aha niho baza gusengera Abayahudi ndetse no kwibuka amateka yabo yabaranze mu myaka yagiye ishira, ndetse no gusabira igihugu. Idini ya kabiri ni idini ya Islam. Hari Al-Aqsa Mosque na Dome of the Rock. Ni hamwe mu hantu hera cyane muri Islam. Ni naho benshi baza gukorera amasengesho ndetse no kwibuka amateka ya dini yabo. Idini rya gatatu ni Abakristo. Hari Church of the Holy Sepulchre. Abakristo benshi bemera ko ahariho Yesu yabambwe ndetse akanahazukira. Ibi bituma rero Jerusalem iba umujyi ushobora guteza impagarara ku isi yose igihe hari ikibazo kiwubayemo. Niyo mpamvu umutekano wayo uba ku rwego rwo hejuru, cyane cyane muri ibi bihe Israel idafite umutekano uhagije. Gusa reka turebere hamwe abayirinda nonaha. Hari Jerusalem District Police. Uyu ni umutwe wa polisi ushinzwe umutekano wa buri munsi muri Jerusalem. Bano bashinzwe kugenzura amarembo y'umujyi cyangwa se Old Gate of the City, gucunga traffic cyangwa se ingendo mu mijyi, kugenzura imbaga y'abantu nyamwinshi ndetse no gutabara igihe habaye ikibazo cyihutirwa. Ibi bivuze ko rero igihe habaye ubujura, imyigaragambyo n'ibindi bibazo byoroheje by'umutekano, nibo baba bahahagaze kugira ngo babikemure. Bafite sitasiyo nyinshi mu mijyi hose. Undi mutwe ni umutwe witwa Magava Border Police. Uno mutwe ntabwo ushinzwe imipaka gusa, ahubwo kandi si n'abapolisi basanzwe. Ni umutwe uhuza police training ya gisirikare na anti-terror operations. Muri make ni umutwe wa polisi ariko ufite imyitozo ya gisirikare ndetse n'imyitozo yo kurwanya iterabwoba. Magava ikunze kuba iri ku marembo y'umujyi Old City ndetse hafi ya Al-Aqsa, aho Islam iza gusengera. Ahantu hashobora guteza impagarara iyo habaye imyigaragambyo cyangwa igitero, nibo bahita bahagera. Reka turebe special unit cyangwa se izindi unit ku ruhande zidasanzwe. Hari unit yitwa Yamam. Uyu ni umutwe wa elite cyangwa se umutwe ukomeye, uba ufite inshingano zo gutabara hostage cyangwa se imfungwa mu gihe hari rushimusi wahageze. Reka turebe izindi special unit zihagera iyo rwakomeye. Uyu ni umutwe witwa Yamam. Uyu ni umutwe wa elite cyangwa se umutwe ukomeye uba ufite inshingano zo gutabara hostage cyangwa se gutabara imfungwa, kurwanya iterabwoba ndetse no gukora ibikorwa bikomeye cyane mu gihe bibaye ngombwa, cyane cyane iyo haje abitwaje intwaro n'ibiturika.
indi unit bayita Yamas, ni unit yo muri Israel. Aba bakora ibikorwa by'ibanga, bashobora kwinjira mu bantu basanzwe batambaye uniform, muri make bakora nka ba maneko. Ibi bituma bashobora gufata abakekwaho ibikorwa bibi mu buryo bwihuse kandi butaziguye. Undi mutwe wa gisirikare cyangwa se ikindi gisirikare kirinda Jerusalem ariko kizaho rwakomeye ni IDF, Israel Defense Force, ingabo za Israeli. IDF ni igisirikare cya Israeli, nibo bafite inshingano zo kurinda igihugu cyose. Muri Jerusalem rero bakora akazi gakomeye, barinda perimeter ya Jerusalem cyangwa se umuzenguruko wose. Missile defense, bakarinda ikirere cya Jerusalem ku buryo nta misile yakinjirira aho yaba iturutse hose. Intelligence cyangwa se uburyo bw'ikoranabuhanga, ndetse na reinforcement. Muri Jerusalem iyo ikibazo gikomeye kibaye nk'igitero cya misile, IDF cyangwa se igisirikare cya Israel ni ihita ifata control ikabihagarika byose, dore ko ari igisirikare gihambaye. Umutekano wa Jerusalem ukoresha ikoranabuhanga rikomeye, harimo kamera nyinshi cyane ziri ahantu hose, drone zicunga umutekano zikanazisaka abantu cyangwa se zicekinga, ndetse na facial recognition cyangwa se kubona isura bakamenya nyirayo. Ibi bituma kandi umuntu wese winjira ashobora kugenzurwa neza kugira ngo bizere neza umutekano wa Jerusalem, kuko ni umujyi uhambaye ufite amateka akomeye udashobora kwangizwa. Umutekano kandi ugabanyijwemo inzego zitandukanye, icyitwa sako ya mbere ni checkpoint hanze y'umujyi, sako ya kabiri cyangwa se igice cya kabiri ni amarembo ya Old City, sako ya gatatu ni ahatagatifu bwaho. Ahantu hose ugeze baracekinga kugira ngo udateza ikibazo, cyane cyane muri ibi bihe bikomeye Israel irimo ihanganyemo intambara na Iran. Ibi bituma kandi ikibazo kitagera kure, ahubwo gikumirwa mbere y'uko kiba. Mu bihe by'intambara impuruza zishobora kumvikana igihe icyo ari cyo cyose, cyangwa se alarm. Misile zishobora kuraswa, abantu bahita biruka mu bwihisho cyane ahabugenewe, ariko abarinda bo baguma ku kazi. Ibi bisaba ubutwari kugira ngo urinde Jerusalem cyangwa se undi mujyi ukomeye nka Jerusalem, discipline, readiness ndetse n'ibindi, kuko bakora amasaha 24 ku yandi. Iki nicyo gitangaje kinateye ubwoba, kandi rimwe na rimwe abakora ntago bahinduka. Icyo aba barinzi bahambaye bakora kirenze akazi, ahubwo ni n'ubwitange, ndetse kandi n'ukwirengera umutekano w'umujyi ufatwa nk'uwera ku isi yose ya rurema. Jerusalem ni umujyi w'amateka akomeye, ariko kandi ni n'umujyi urindwa n'abagabo ndetse n'abagore badatinya. Aba nibo abarinzi b'ubutaka bwera Jerusalem. Noneho umusozo w'ikiganiro naguteguriye, njye wakikugezagaho nitwa Kwibuka Longe. Nimba ari mushya hano ntugende utakanze subscribe, kanda like nimba wakunze kino cyegeranyo. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese.